zahehese muzimubaze niwe uzizi ubwo ngubwo ariko nitwe duhari kandi aya masezerano yibanze twayasomye twese hamwe ndakeka nta hantu na hamwe ikibuga cya Goma cyanditse nta hantu na hamwe byanditse nta biriho rero buriya sinzi aririya muri Kinshasa ku birometero 2000 ariho arivugira gusa bo tuzi neza ko mu bihe bya kera hari abantu bakibuka ibyo bakoze kera mu bihe bya kera iyi ngiyi yari base logistique ya operation Turquoise hano kino kibuga kuba rero ibyo byemezo bijya gufatirwa Paris mu France ku bantu bagikoresheje icyo gihe ibyo bintu tubyibazaho cyane bo nkuko wari ubivuze ikiganiro n'abanyamakuru uyu munsi cyari kigamije kumenyesha abaturage bibanyuzeho mwebwe ariko n'abakongomani bose ibikubiye mu masezerano yibanze twashyizeho umukono kwa gatandatu ushize tariki 15 z'ukwezi kwa 11 uyu mwaka w'2025 hagati y'ubutegetsi bwa Kinshasa twebwe na Alliance Fleuve Congo Mouvement du 23 Mars. Muziko ayo masezerano rero asinywe agezweho kuri Doha ya karindwi. Tumaze kujyayo inshuro indwi. Hari byari byagezweho mbere, hari itangazo rusange ryasomwe hano kuri televiziyo yacu hano na radio risomwa ni Kinshasa. Iryo tangazo ryashyizweho umukono ku itariki 23 z'ukwezi kwa 4 k'uyu mwaka. Hakurikira rero y'amasezerano fatizo cyangwa declaration de principe yabaye ku itariki 15 z'ukwezi kwa 7 k'uyu mwaka. Hakurikiraho amasezerano yo kurekura imfungwa yashyizweho umukono kuri tariki 14 z'ukwezi kwa 9 k'uyu mwaka. Hakurikiraho uburyo bwo kubahiriza agahenge bwashyizweho umukono kuri tariki 14 z'ukwezi kwa 10 k'uyu mwaka. Aya rero aje ari ya gatanu, ari urupapuro rwa gatanu dushyizeho umukono ariyo mbese amasezerano yibanze. Amasezerano yibanze yashyizweho umukono nyine kwa gatandatu ushize. Ayo masezerano yibanze rero kubiyemo ingingo nyamukuru 8 arizo ziswe protocole iya mbere. Protocole ya mbere niyo kurekura imfungwa. Iyo protocole nkuko nari mbabwiye yamaze kuganirwaho no kumvikanwaho no gushyirwaho umukono, uretse ko ikibazo gihari murakizi mwese ntabwo irashyirwa mu bikorwa. Hajyaho protocole ya kabiri niyo kubahiriza agahenge, yashyizweho umukono nayo yaganiriweho ishyirwaho umukono kuri tariki 14 z'ukwezi kwa 10. Muzi nabyo ko ishyirwa mu bikorwa ryabyo biri gutera ibibazo yuko batugabaho ibitero buri munsi, cyane cyane bakoresha indege za Sukhoi, indege z'intambara za Sukhoi 25, bakoresheje na za ndege zidafite abashoferi abazitwara abapilote za drone z'ubwoko bwinshi, harimo za zinda z'abashinwa za CH4 akabamo n'izindi bagura muri za Turkiya, mbese bazunguruka isi yose bagura ibigezweho kugira ngo bashobore kuza kudutera. Noneho rero hakabaho protocole ya gatatu, ikaba ariyo yo kwiga ku butabazi no kurengera abaturage. Urumva ese icyo bita humanitarian aspect. Hakakurikiraho noneho icyo bise ubusugire bw'igihugu n'imiyoborere yacyo, yakaba ari ya kane. Iya gatanu akaba kwiga ku inzego z'agateganyo z'umutekano, uburyo umutekano uzacungwa muri iki gihugu cyacu cya Kongo. Iya gatandatu hakabaho kwiga ku bwenegihugu no gucyura impunzi ndetse n'abakuwe mu byabo n'intambara. Iya karindwi hakabaho kuzahura ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage. Iya munane ya nyuma ikaba ikiga ku butabera
no ku bumwe n'ubwiyunge bw'abakongomani. Murumva rero ko inzira ikiri ndende, turacyari mu biganiro by'ibanze, inzira cyari ndende. Izo ngingo zose nk'uko nzibabwiye, buri ngingo izajya yigwaho, ifatirwe ibyemezo, yigwe n'uburyo izashyirwa mu bikorwa. Ubu rero turaha abagiye Doha baje kutubwira ibyo bari bagezeho. Ndakeka twese twabyumvise hamwe, twese twabisomye hariya uko babyanditse, ariko ibyari bikubiyemo muri make n'ibyo ngibyo. Yego Dr. ibyari bikubiyemo nibyo urabitubwiye, twanabyumvishe, ariko na Benjamin Mbonimpa nawe yavuze ngo muri Masisi, muri reaction ya Zaruki, ibitero birakomeje. Ni ukuvuga ngo baraganira Doha, ariko mwebwe muri eneo murimo muraraswa à gauche à droite, yewe hakaba hari n'ibice bifatwa bari muri ceasefire cyangwa se mu ruhutsi. Twabonye Gatoyi bavuga ngo yafashwe, tubona n'ibindi bice nka Kazinga, ariko ni nabwo habaye imirwano za Rutukuru. Ubu Shabunda niyigezweho, muri ceasefire bimeze bite? Bo urabizi neza ubutegetsi bwa Kinshasa uburyo bukora, ibyo basinye bashyizeho umukono babisiga aho ngaho. Rero kugira ngo tuzagere ku mahoro arambye, babwiye ko ari inzira ndende, ariko bizasaba ubushake bwa politiki, ubushake bwimazeyo bwo kugira ngo buri kintu cyose twumvikanyeho kizajya gishyirwa mu bikorwa. Bitabaye ibyo ibintu bizagorana. Twabonye ibiganiro bavuga ko bizakomereza i Rome muri Togo, ariko uyu munsi nibwo twagiye dukurikira tugasanga ngo ari abakongomani bose ba opposition. Ese namwe mwiteguye kujyayo? Ese bizasimbura ibya Togo? Oya, ibyo bintu ni rumazi, ni ibintu abantu bapfa kuvuga gusa. Twebwe icyo tuzi ni Doha, icyo tuzi n'abahuza nk'uko babivuze hariya, koko n'ubumwe bwa Afurika bufitemo uruhare, ariko umuhuza kuri uyu munsi wa none ni Qatar, ni igihugu cya Qatar, niho tujya. Buriya niba dutumira tuzasubirayo, ibindi bizaganirwa tugezeyo. Hanyuma Dr. mwakomeje kuvuga ngo inzira iracyari ndende nk'uko mubisobanura, ntabwo mwajya muri root causes. Iyi etape yo izagerwaho ryari? Hanyuma ikindi mushaka ko mukomozeho ni ikigendanye cyagarutswe muri press conference, ikigendanye na etablissement d'etat cyangwa se gushyiraho leta. Iyo structure iteye gute? Murakoze. Bo icyo tuvuga, buri protocole cyangwa buri ngingo nyamukuru izafatirwa umwanya wayo, yigwe, isesengurwe, kandi nk'uko twazivuze 8 hariya zihuye. Buri ngingo buriya ni root causes, ni ikintu, ni intandaro y'amakimbirane y'ibi bibazo duhoramo buri gihe cyose. Muzi neza ko buri myaka 5 cyangwa se ingahe tuba twasubiye mu ntambara. Mwibuke CNDP uko twasinye 2009 ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatatu 2009, tujya muri leta twese. Nanjye nakoraga muri leta, muri programme yo kuzahura ubukungu, ariyo ya ngingo ya 7. Urumva, ariko ntibyakunze nicyo gihe 2012 dusubira mu ntambara. Kubera iki? Ntago bubahiriza ishyirwa mu bikorwa by'amasezerano. Urumva, abana bacu bari binjiye mu gisirikare, baragiye bakaba deploying iriya kure, bakajya kubicirayo. Urumva, ibyo bintu rero ntabwo ngubu dushobora kubyemera. Dr. ikindi kibazo kijyanye na banki zitarafungurwa, ubona ko bikiri imbere ku kijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Ngo ndavuga ikijyanye n'ifaranga, ko tubona muri Uvira ifaranga ry'amarundi rikora nta kibazo, wagera muri kote zose nta biganiro bihari n'ibihugu bituranye, ku buryo wenda ifaranga rya Uganda cyangwa se ry'u Rwanda ryakora mu bice mugenzura kugeza kuri ubu ngubu. Kugeza ubu ngubu turacyafite amafaranga y'amakongomani arahari, yanazamutse n'agaciro ye. Ubu ikongomani ku idolari ni 2,200.
kandi tukiza twasanze ari 3,000 hari birenga. Urumva rero riri kugira agaciro, ni amahirwe, ni byiza. Ntabwo turavugana n'ibihugu bituranye kugira ngo amafaranga yabo atangire akoreshwa aha ngaha. Tshisekedi aje gufungura ikibuga cy'indege cya Goma, yanashyizeho abaminisitiri 3 bo kubikurikirana. Biraca mu zihe nzira? Zahehese muzimubaze niwe uzizi ubwo ngubwo, ariko nitwe duhari. Kandi aya masezerano yibanze twayasomye twese hamwe, ndakeka nta hantu na hamwe ikibuga cya Goma cyanditse, nta hantu na hamwe byanditse, nta biriho rero. Buriya sinzi areri ari muri Kinshasa ku birometero 2,000 ariho arivugira gusa. Mbese ni mu gikeneye Dr. nimubona ko ari imbogamizi kuba iki kibuga kidakora? Bo tuzi neza ko mu bihe bya kera hari abantu bakibuka ibyo bakoze kera. Mu bihe bya kera iyi ngiyi yari base logistique ya operation Turquoise hano kino kibuga. Kuba rero ibyo byemezo bijya gufatirwa Paris mu Bufaransa, ku bantu bagikoresheje icyo gihe, ibyo bintu tubyibazaho cyane. Urumva byatumye tubyibazaho cyane, abarwo tuvuga tuti kizafungurwa ariho twebwe, ariko twebwe tubyemeje, nitwe tuzagifungura. Dr. urakurikira, twabonye umugabo w'umunyamurenge watanze amasaha 72 ku baturage batuye mu misozi miremire Sud Kivu, ubwo ni murenge no mu bice byose twumva hariya ngo nibavemo kuko hagiye kuba urubuga rw'imirwano. Bivugaho iki? Muremera iki kibuga koko hari hato abaturage abisibaniro ry'imirwano? Bo muzi neza ko babangamwabo barasanzwe. Abantu babangamwabo barasanzwe. Twebwe icyo tuvuga, turahumuriza abaturage bo mu Minembwe, turababwira ko twagezeyo, ko twatangiye ibikorwa by'ubutabazi. Urumva indege za drone turi kuzihanura zabishaga buri munsi, nizo za Sukhoi twamaze kumenya amayire yabo, tubwira abaturage uko bagomba kuzirinda n'aho bagomba kwihisha, twarangiza tukabarindira umutekano wabo. Abaturage bari mu ndake? Ngenda kubwira indege zifite uburyo nta nubwo zitsinze intambara. Indege ujya hagati y'imisozi ikaca hejuru. Dufite uburyo bwinshi tuzihunga, dufite tekinike nyinshi, izo ni tekinike kandi za gisirikare ntari buvugira ngaho. Dr. iki kibazo cyanjye ntabwo mwagishubije, ikibazo cyo gushyiraho ETA, icyo kintu mwagisobanura gute? Ubusugire bw'igihugu n'imiyoborere ni iyo protocol. Ibyo rero bo nabivugaho gakeya, ariko nababwiye ko bizasesengurwa tugize dute dusubiye Doha. Urumva ntabwo kirigwa, ariko icyo tuzi ko muri Kongo hari ibice byinshi bitarimo ubwo busugire bwa leta itarimo, ahubwo leta iri hano. Ntimwaje se? Maisha yatangiye ati twaje Goma, turatembera, twinjira ku mupaka, muratwakira, turaza, turaganira, n'ubu turashoje, n'ubu turacyaganira ibindi. Urumva abaturage hano baranezerewe, baracuruza ibintu byabo, ibyo bacuruje bakabitahana, ntawe ukica umuturage, ntawe ukimwambura, nawe abahinzi barasarura imirima yabo, ntabwo FDLR zikiza ngo zize kusarura. Urumva uzize kubatwarira imyaka yabo, ufite inka ye arorora akayikama akayinywa. Urumva rero abaturage bameze neza cyane. Hano hari leta, hano hari ubusugire bwa leta. Ahubwo hariya muri Beni aho ADF yabaye king, urumva hari leta bagende baje kwisubiza hariya, bajye muri Ituri. Ubuyobozi bwanyu ariko buzajya aho hatari ubuyobozi Cyane ubu turiho turasaba kujya kurangiza ADF. Twe tuzajya kuyirangiza na Kodeko. None se ibyananiye Suja, operation Suja ya igisirikare cy'Abagande na FRDC, ARC ndi igomba kujya kubakuraho. Reka nze nkubwire, UPDF bajya bafata abantu ngo ni ADF, bajya gucekinga neza bagasanga ni FARDC, ni abasirikare ba leta ya Kongo. Urumva ubwo ibyo bintu bamaze imyaka 4 hari bari kuzenguruka muri ariya mashyamba, ariko bajya gukora evaluation ni eshek. Hari uburyo bwo kubera iki imikoranire ntabwo ifitse.
FARDC ntabwo ishobotse. Icya mbere yuzuyemo FDLR gusa, babaye integrated barimo. none ubwo muzasubiza gute mu buzima niyo mpamvu biriya biganiro bya Washington hagati y'ibihugu byombi niyo shingiro yabyo. Bariya ba FDLR bave mu ngabo za leta, urumva, baze basubire iwabo. abarundi barasaba kuza mu biganiro ariko abarundi se bazaturukayo? ntabyo bazabona, ntabyo bazabona. Bajya kuganira na Tshisekedi, ntavuye guhembesha, natwarayo. avuye guhembesha banamuhaye na champagne arasinda agwa mu hoteli inde yamuvuze bo. ubwo busugire bwa leta rero mu birometero 50 bya Kinshasa, ahantu hitwa Kingakati, aho perezida Kabila arafite famu ye, abantu bitwa abamombondo nabo ni umutwe witwaje intwaro, nibo bahari ubu ngubu, benda kugera muri Kinshasa kapitale, mu mujyi mukuru. Urumva se aho hantu hari ubusugire bwa leta, barangiza bakaza ngo baje kugarura ubusugire, nitwe tuzajya iwabo kubusubizayo. Rero icyo ngicyo cyo kirasobanutse, tuzabiganira wiriya, ariko icyo tuzi ni uko uko babivuze hano, ubu turi impande ebyiri zicaye ku meza zingana, urumva, ibizakorwa byose tuzabifatanya. Ukuzahura ubukungu nyakubahwa Dr. Murare protocole barimo mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Ku ruhare rwanyu, abaturage hano muri Goma n'ahandi bifuza yuko za banki zafunguka, nicyo cyifuzo cyabo. Ese mwe ku ruhare rwanyu ugendeye kuri ya protocole, nubwo mukino mubiganiraho, mwababwira icyo abaturage? Twabwira abaturage ko icyo kibazo twakivuzeho hariya Doha, urumva, birananditse no muri iriya accord cadre biranditsemo, urumva, tuzabaha za kopi zayo, muzabisoma neza, byanditsemo. Rero no muri icyo gihe izo za banki za Kinshasa ziyoborerwa Kinshasa zitarafunguka, hari izindi banki hano zatangiye gufungura, tubaha ibyemezo, tukabaha impushya bagafungura. Hari umwe muri mwe bambwiye ko ahubwo yagiye no mu Rubaya iriya bagiye gufungura ayo banki, urumva. Rero zirimo zirafunguka, zirimo zirakora, kugira ngo tanga serivisi neza ku baturage. cyane abaturage barishimye yuko bashobora kohereza amafaranga mu mahanga bakanakira n'andi aturutseyo, urumva. Ibyo bintu n'inguzanyo ziratangwa, ibiki byose, amaserivisi yose barayafite, ni banki yemewe ikora neza.